Yes. Thank you. Yes. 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 Harimo harimo abakinnyi bamwe bashya ntabwo ari bashya muri umupira ahubwo rimwe na rimwe nibashya muri squad nuko mu koroheza abatoza tukabakira neza tukababyaza umusaruro ku buryo bushoboka harimo abashyiye mu ikipe y'igihugu kera bataherukaga urugero natangaga ni ari ariko hari n'abandi bakiri bashya hari n'abandi bashobora kuza ni ukugira ngo twufatanye twubake ikipe nziza dufite imikino ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi no kubasuhuza gusa dufite imikino ya mikara ariko impamvu habaho match mikara ni ukwitegura tukagerageza gushyira mu bikorwa ibyo batoza batubwira kugira ngo nidukina match izaba atari amikara tube twabimenyereye tubikora ntabwo match mikara ari iyo kudahabwa agaciro cyane cyane ko turi no mu rugo tukeneye kugarura mode mu bafana ndifuza ko tugerageza tukitwara neza muri izi match ntabwo ari ukwigaragaza gusa ariko nuko nzi ko tubishoboye kandi tubikeneye ibyo abantu bagaragaza mu mamaci ariko nibyo akenshi bigaragara mu mamaci ofisiyeri nkeka ko birashoboka ko tutazongera kugira igihe kinini tubona cyo kwitoza mbere y'uko tujya mu mikino nyirango mwese muzi ya za bene igihe ni gito iminsi ni mike muyikoreshe nk'uko ingana n'abandi ni uko ariko rwose tuzavane hano ishusho ya match mugomba gutera kuri bene mufatanye abashya mubakire mwese mukomeze mu bumwe icyiza ni uko dufitemo abantu bakuru bari bushobore gukipinga unit ya team kandi ndababona mwese mumeze neza nizeye ko tuzatsinda reka dutsinde utu match ariko ahanini twitegure hari umuntu udashaka kujya muri kano turabyifuza twese kandi birashoboka abatoza nta nubwo twiye kubigira dream ahubwo twabigira muhigo kuko ni ikintu twakora bigakora bitari ukurota cyangwa se gusenga ndabashimiye murakoze.